umubyeyi Kayiganwa ndabashuhuje. Turi hano mu rwego rwo kugira ngo tugirane ikiganiro, ikiganiro mugiye kugirana na igihe mu Bubiligi. Twaje hano mu rugo rwanyu mu Bubiligi, aho mutuye mu mujyi wa Bruxelles, kugira ngo tuganire ku bikorwa by'indashyikirwa muherutse gukora mu gihugu mu Rwanda, aho muvuka. Mwubatse amashuri, yemwe mbere yo kubaka n'amashuri muharura n'umuhanda ugana aho ayo mashuri ari, kugira ngo habe nyabagendwa. Nagira ngo mbabaze, nyuma y'imyaka myinshi mumaze hano mu Burayi, uko mwafashe icyemezo cyo kujya gukora igikorwa nk'icyo mu gihugu cyanyu u Rwanda. Mutuganirize muri make, mutubwire uko iki gitekerezo mwakigezeho, n'icyo byabatwaye, n'amateka y'iryo shuri. Murakoze, umwanya ni uwanyu. Ndanezere Karirima kukwakira imuhira hano, kukuri umwana urabona, nanjye ndi umubyeyi umaze igihe kirekire n'ahangaha. Naje muri 64, ni kera cyane. Ariko ubwo byaba kera byagira, ntabwo nigeze ntandukana n'u Rwanda. Mbese ndangije n'amashuri yino, akazi natangiye gukora, afite natangaga cours de danse. Ariko iyo cours de danse ari ukwiga danse y'iwacu, ngo numve ikivuga. Ntabwo na rimwe nigeze ntandukana n'u Rwanda. Hanyuma igihe twigeze kugerageza gushaka kujya mu Rwanda, twagiye mu Rwanda nako imbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Noneho mana yanjye, ukuntu hari hameze byari biteye umubabaro. Bagenzi banjye nahasanze narababwiye nti njyewe sinzagaruka muri iki gihugu, nigewe none usezeye u Rwanda, nti Rwanda ngusezeyeho. Twinjiraga mu modoka kugira ngo tujye gusura abo bana b'inshuti zanjye bari batuye Shyorongi. Batusohoye mu mamodoka nk'inshuro eshanu, bakaza bakavuga ngo wowe nimusohoke. Noneho ndababaza nti se mwakanyagwamwe, ni ukumubaho? Bakambwira bati Kayiga, erega ubu byaroroshye. Byaroroshye, mukaba mukiri aha ngaho ni uku bimeze. Nuko noneho ndababwira nti njyewe rwose ubu ndagiye nsezeye ku Rwanda, sinzarugarukamo rwose. Ukuri umeze sinshobora njyewe kuhaba. Ikintu cyatumye njya aho ngaho, aho ni nakoze nubakishije iryo shuri, afite ibyatewe n'uko data yampaye responsabilite yo gutarura isambuye. Iyo sambuye rero ikaba iri ahantu yitwa Imwezi muri Karongi muri Nyamasheke, niba ari muri Cyangugu. Noneho mpagiye nibwo nsanze abantu baratuye mu isambu y'ababyeyi banjye, ndanahabarekera. Noneho nsanga ndahabarekera, sigarana gace katumye nshobora kujya nshobora gusubirayo. Mpasubiye rero njya gusura amashuri aho nize, ngiye kurora nsanga mwana yanjye haba ni nk'itongo. Hari abana ubona, abo bana bafite amaso d'innocence, biga aho ngaho. Ariko aho biga ukabona ari nko amashuri yarabaye vrema itongo. Noneho ndarora bihurirana umunsi umwe twari tumaze gukoresha umuhanda uva aho iwacu hari ikibuga cy'umupira. Icyo kibuga cy'umupira rero umuhanda ugera kuri dispensaire. Abantu rero bagendaga mu cyondo, n'ahantu haba icyondo cyane. Nuko uwo muhanda tumaze kuwukoresha, byashimishije abantu baho, ndetse natwe biratunezereza kubona yuko hariho ikintu tumaze gukora gishimisha abandi kandi giteje abandi imbere. Kubona ukuntu u Rwanda ruzamuka kugira ngo umuntu agire akantu yongeraho, biratunezereza kuko u Rwanda rwarazamutse cyane. Noneho uyu muntu we nkanjye rero nanezerwaga kugira ngo nanjye ngire iparitisipasiyo yanjye. Noneho tumaze gukoresha uwo muhanda, nibwo ngiye kurora ayo mashuri. Bihurirana n'umunsi w'agaciro.
buri muntu wese yaravugaga ati akavuga ikintu ikintu yakora intego yakora hanyuma akukanye ndavuga nti ngewe nzubakisha ariya mashuri noneho nkibaza ese nyuma umugabo wanjye arambwira atari ko se ari amashuri usayubaka ko numva ati ndumva ari byiza ariko suza kuraha amafaranga nti nange simpaze noneho inshuti zanjye nazo ziravuga ziti tuzagufasha bamwe bagira ibintu bamwe boruganiza ibintu byo kuririmba abandi boruganiza byo guteka abandi banzanira ibintu bya artisanal byo kugurisha mbese bose nta inshuti zanjye zose zigenda zigira icyo zikora noneho tubona amafaranga dutangiriraho muri iryo shuri abaryubatse harimo abakene harimo abakire harimo abatoya harimo abakuru mbese uroye byatangiriye ku bana banjye kuri no hino aha ngaha mu Burayi urabizi karirima bagira tutanga makado kuri Noheli dutangana makado abana banjye rero barambwiye bati bishyize hamwe kuko bumvaga ukuntu nshaka kubaka ririya shuri bishyira hamwe bateranye amafaranga aho kugira ngo bangirire ikintu bangurira kindi bati mama intangiriro rwose y'ishuri rya mama ubwo baba bafunguye inzira nibwo abo bandi bose nagiye mvuga bagiye babikora nabo ariko abana banjye n'umugabo wanjye nibo babitangiye kuri Noheli barantunguye nsanga bagize in envelope bose hamwe bati ni ishuri rya mama numva neza yuko iryo shuri rizubakwa batangiye batyo najyaga à Louveraneve ndi muri train mpahurira n'umwana w'umusore uri gushushanya nkunda gushushanya cyane noneho mbona ashushanya ndamubaza ntabwo nari muzi nti wa mwana urashushanya iki ati yewe ati genda architect ati ubundi ho ndashushanya ibintu by'amazu nti rero nkubwire yewe ni nubaka iwacu umpa adresi yawe nzakubwira ungirira igishushanyo cyaho arayimpa noneho ntangiye gushaka kubaka iryo shuri ndamuhamagara noneho umwana w'umusore arora atangira kwiga kritire yacu arora amadese y'iwacu asanga amadese yacu uko ameze noneho anyereke igishushanyo yakuyemo gihuye n'iby'iwacu hanyuma nyoherereza umusore w'umuneve wanjye dukorana mu Rwanda arambwira ati ibyo nabyo tiyo twabyumvise rwose kuko uwo musore w'umwarishitekiti no yarambwiraga ati ngomba gushaka an ingenieur werekana de materiyo tuzakorana ati kugira ngo iryo shuri ryubakwe kuko riruhije noneho nereka dese uwo musore wanjye dukorana witwa Nzogera Theobald na entrepreneur mu Rwanda ati ibyo nabyo tante njyewe nzabishobora ati ntihirwe wirushye ushaka n'injeniyeri twe tuzabyikorera muzabinyereke agira yubakisha akantu nka echantillon gatoya yakoresheje amatol arakanyoherereza sanga nibyo yabyumvise noneho ateye amafaranga ari kuzatanga uyahe injeniyeri effectivement yanyakaga menshi noneho nkumva bimbabaje kuko ayo mafaranga nayatanga ino kandi tuyakeneye iwacu umwana w'umuhungu abwira we na enjeniyeri we barabikora ishuri bararitangira ati rero icyiza cye rero yonje icyo ntemeye agisubiramo kugeza nkemeye nuko ishuri ritangira rityo ubu twarangije amashuri atandatu abana bahiga barenze 1500 bamwe biga mu gitondo abandi bakiga nimugoroba ubu dushigaje andi mashuri donc dushigaje mashuri 10 hariho ayo tuzasubiramo agikomeye hanyuma hari nandi tuzongeraho donc wapet uroye twarangije igice dusigaje ikindi iryo shuri ryadutwaye miliyoni 150 y'amanyarwanda dusigaje guta dusigayemo ijana ndora
entrepreneur yaranga baninije ubundi yari 150 ariko dusigaranye 130 y'amanyarwanda miliyoni 130 y'amanyarwanda niyo dukeneye kugira ngo twarangize hose numva rero ibyo ari byo byose sinzi uko numva nizera yuko nabana biwacu mu Rwanda hazagira ababyiyumvamo nabo bakagira icyo batwongereraho kugira ngo iryo shuri turangize ko sanga ari iryo shuri ni mpuza muryango nta hari abari abagiye batanga amafaranga n'amoko menshi ababirigi abafaransa abasuisi abajaponais abashinwa donc mfite inshuti mu moko menshi iryo shuri ryanyeretse ukuntu abantu bahuje umutima ntabwo baba batandukanye mwambwiye yuko mwageze hano mu Bubiligi mu mwaka w'1964 ni ukuvuga umuntu ageranyije n'imyaka 52 uyu munsi mubona u Rwanda mute aho rugeze aho ruvuye n'aho rugana mbega hariho ikintu gitangaje rero rwose uziko kujya mu Rwanda kuri jyewe ni ibintu umuntu adashobora kumva buri gihe ngiyeyo numva hariho ikintu gihinduka muri jyewe si ibintu byo mu mutwe ni ibintu byanjye wese numva rwose nshimira Imana kugira ngo mba nabonye okazio yo gusubira iwacu noneho hagarutsa amahoro umuntu agenda yumva yishyira akizana mbese ahantu ushaka kujyana abantu b'inshuti zanjye bose ngo bamenye uru Rwanda rwacu u Rwanda ndabona ibintu byari byarabaye iriya genocide yakorewe abatutsi yari yaraduteye isoni byonyine ari no kubabara ariko no kudutera isoni kugira ngo bereka habaye ikintu giteye isoni ku isi ariko hariho ahantu nagiye muri retreate ubundi muri icyo gihe genocide imaze kuba natinyaga kuvuga ko ndi umunyarwanda kazi inahoraga n'abantu bambaza batuye he singira nkavuga nti ngewe ndi umunyafurika murabibona ni muri Afurika hose ni wacu ariko ubwo ngubwo ari uguhunga yuko kuvuga ko ndi umunyarwanda kazi noneho ngiye muri iyo retreate mu ijoro rimwe numvise ikintu kimwe numvise yuko twageze hasi cyane koko twageze hasi ariko ibintu bigendana a deux inkoni bifite debout ni ukuvuga ko twageze hasi dushobora no kugera hejuru cyane hangana naho twageze hasi maze kumva ibyo ngibyo ntabwo nari ngitinyuka utinya kuvuga ko ndi umunyarwanda kazi ntigewe ngomba gukora ikintu gituma tuzamuka guparticipa mu kituzamura ariko umutima ari no mu bikorwa kuva ubwo ngubwo umuntu duhura n'umuntu akambaza ati wowe mbese uva he ntigewe kuva icyo gihe numvise ibyo ntigewe ndi umunyarwanda kazi noneho rero numva yuko kuvuga rero ko niba mvuze ko ndi umunyarwanda kazi nukuvuga yuko ngomba gukora ikintu cyatuma numva ko je participe nuko kuzamuka kwacu ari mu mutima ari no mu bikorwa nicyo kintu kuri jyewe gituma numva ubuzima bufite icyo buvuze nshimira data wampaye responsibility yo kujya iwacu aho ngaho bari batuye kugira ngo noneho bimpe inzira y'icyo nakora nari gukora ikintu ariko sinanize icyo ari cyo ni naho byaturutse kugira ngo ushobore gukora kubaka iryo shuri naho byaturutse kugira ngo tugikoreshe umuhanda ugera kuri dispensaire naho byaturutse kugira ngo icyo kibuga bakitirira rwiyamirira ngo tukizanire imyenda y'abakinnyi naho byaturutse kugira ngo nkoreshe amaterie y'abana b'abakobwa badashobora kujya mu ishuri n'ab'abahungu badashobora kujya mu ishuri kugira ngo bige ibintu by'ubukorikori ubundi ho ndacyabishakisha naho byaturutse kugira ngo mfashe abana b'imfubyi za genocide yakorewe abatutsi kugira ngo mbashakire abarimu ubu ngubu ndabashakira abarimu mbese ibintu by'abarimu kuko ino nagize inshuti nyinshi z'umutima
bose uwombajije niba ashaka ushobora kuza iwacu kugira ikintu yatumarira nawe kandi bikagira icyo bimumarira kuko burya umuntu yakoze ikintu giba kifite nawe icyo kimumarira kuko ikintu na kimwe ntashobora kwemera nuko abantu umuntu yazavuga yuko aje kudufasha adufasha se adufasha ibintu n'ibyandiko ari ibintu ari by'Imana kuva nkiri mutoya numvise yuko data yatwumvishaga yuko ibintu umuntu afite uburi ari ibintu fonctionnel c'est un bibari role ntabwo ari ibyawe personnel iyo role rero ugomba kuyikoresha ikimana ishaka kuyikoresha kugira ngo uzamure abandi niba ufite ibintu byinshi mu byukuri ibintu ntibibari byacu uburi jera wabyo donc abo bagenzi banjye babasha ko kuza ndabibabwira rwose nti mu bimenye ibyo byo kwibwira ko mwadufasha mudufasha siki mudufasha se hari icyo muturusha ariko uwo dufatanije ibyo ni muze rwose karirima rero impamvu ngerageza kugira icyo nkora buriya nuko numvise neza yuko ikintu cya mbere gikomeye mu kubaho ni ugushaka kuba umuntu mu muntu hari ibintu byinshi ushobora kuba kugira ibintu bibi kuko ushobora no kugira ibintu byiza donc byose biturimo umuntu wese arabifite ariko ni nkwe ihitamo donc umuntu agomba buri gihe guhitamo iki muri ibyo byombi guhitamo kugira ngo tugire kuri qualité y'ubuntu ni ibyo nokubikorera ntabwo byizana qualité y'ubumuntu ntabwo byizana nibyo bamwe bagira nk'ibintu bibwira ko bajya mu mashuri bakagira ibintu byinshi ibyo byose ni byiza biradufasha ariko ntibihagije ntabwo ari uko wize amashuri niyo waba wize amashuri ya angana te udashaka ikintu cy'ubuntu cy'ubumuntu ntacyo yamara ntacyo yakumarira ushobora no kubutarize n'ishuri na rimwe ariko ushaka ikintu cy'ubumuntu ukaba ufite icyo bikumarira kandi wamarira n'abandi kuri jyewe nicyo kintu nimirije imbere mu kubaho kwanjye ni ugukomeza nshakisha ubwo buryo bwo kuba umuntu bwo kugira ubuntu muri jyewe karirima we nejerejwe no kugira ngo turangize nshimira ndabanze ndahera kuri data wabyaye kwiyamirira niwe wampaye umurage wo kugira ngo nzajye kushaka ibintu bye bitarure ati mwana wanjye w'imfura ndagusabye uzamenyera ibintu niwe uzanamenya uko uzabigenza tangije kumushimira ubwo se nakurikiza hondi inkotanyi zatumye tuhagera ubwo babwari bwaranyishe ku buryo ntashoboraga gutinyuka kuzapfa ngiye aho hantu ariko kubera inkotanyi zacu zarurwaniye zatumye u Rwanda rugarura amahoro sanga ntabwo narangiza ntabashimiye iyo mbabonye deja bintera ubwuza ku buryo iyo mbonye abasirikare b'iwacu umva nshaka kugenda kubahobera katinye bati ate bagira batuye umukecuru se ya wenda yasaze ariko mu by'ukuri n'urukundo rwinshi mbafitiye maze rero nagera kuri Kagame perezida wacu nkumva nshimira Imana rurema yamuduhaye kandi igomba kuba ari nayo imuyobora kuko ibintu akora birenze bya muntu noneho rero najyaga numva amagambo avuga nkanezerwa ye nkanezerwa rwose mbese nkavaho hantu nayumviye numva mpagaze ndi mpagaze neza ariko noneho igihe mwumvise aherekeza umubyeyi we mana yanjye aho ho koko mwumvise angeze ku mutima birenze kamere avuga ati umubyeyi we ko yamubwiye ati muramenye ntimuzihorere noneho rero sanga afite naho abica naranezerewe Imana imudukomereza hakindi nakongeraho nagira ngo umubyeyi kayiganwa mbashimire ku bw'iki kiganiro tugeranye kandi mbifuriza ibihe byiza karirima ndagushimiye
kuba wafashe umwanya wo kugira ngo tugire ikiganiro kerekeye ku byo nkora mu Rwanda byanshimishije kugira ngo mbibwire umwana kumwese nkatwe bakuru tuba tubabona muri abana kandi n'ibyo muri abana kubiganira rero ni byanshimishije rwose.